hari umwana wanjye ukunda gutwara igare mutoya afite imyaka 9 iyo aritwaye nawe yandirimba arayiririmba papa wanjye yampaye igare ibintu kuko nise wari muguriye urakoze cyane nubwo ntayikunda giwe ntabwo nashyigikira ko kuba hari ahirya hari umuhungu ufite igare rwose maze iminsi ndi nyonga kumva rirampa umunyenga byaranshimishije ariko nanze kubiguhisha wamukorera icyo umukobwa wawe zirondoye wowe wazibatije navuze samoya igare navuze ifarashi mikro ubushyuhe yandi ngo umusaza dumi niyo nahise umusaza n'umujene zirahari wazibatije pe uzabaye ibishego ariko waravuga rya gare nyine ubuze ko cyumva irindi ryamije impamvu ndyumva yes nongeye kubasuza rero mwese mukurikiye The Choice Live kuri Isibo TV nizere ko mufite ibihe byiza cyane nitwa Phil Peter mfite umutumirwa hano murimo kubona umeze neza tunganya ako kantu ko mwizosi ndabona kagiye ku ruhande gutyo ni sawa rwose umutumirwa wacu rero muramubona ko ameze neza cyane uyu munsi hari igihe rero ushobora kubona umuntu ukaba wavuga uti ni umumama ariko bikaza kurangira atari ndi umumama rwose w'abana babiri hari igihe usanga viziyo nyine yarahinduye ibintu kandi si n'itegeko regari n'uwambwiye ati ntabwo ari itegeko twese ko tugomba gukura tugashaka tukabyara umuntu ashobora gukura akabaho ubuzima bwe bukarangira ni choice ikiganiro cyo ni The Choice ni amahitamo y'umuntu ntabwo ari ngombwa ko twese dushaka si ngombwa ko twese tubyara hariho n'ababishaka ariko bakabibura ibaza ariko nk'umuntu w'umunyarwandakazi ufite nk'iyo myumvire ukamuhuza na nyogokuru wawe barebana gute babyita nuza conflit de génération bibaho hose ariko abakuru bagomba kubyumva ko umuntu aba afite uburenganzira bwo guhitamo usanga mu muco wacu umuntu nturabyara natwe twabyaye baratubwira ntabwo urakurikiza gusa ndakurikiza abanyarwanda babuze utarashatse nawe wabuze umugabo ubwiwe n'iki ko namushakaga kugira ngo mbwire ko nabuze umugabo ariko abantu bagomba kubyumva ko ni byiza gushaka niyo mpamvu nanjye nabikoze ariko ni amahitamo y'umuntu umuntu bagira gutya bakajya kumushyingura rwose atarabyara ikibabaje nuko asize ubusa urumva tahambanwa ikara izo ni imvugo z'abanyarwanda bati mbega umukobwa waheze kwishyiga ubu wumva koko nawe nta kibazo wabwira umuntu uti niba ubishaka wishaka niba ubishaka wibyara nta muntu wabayeho usiga ubusa umuntu wabayeho abantu bakamumenya ntabwo asiga ubusa kuko hari ababa yarashimishije hari ababa yarababaje nabyo biba byasigaye ntabwo rero umuntu asiga ubusa kuvuga ngo gukora umuntu apfuye kuvuga ngo asize ubusa ntabwo ari cyakora kubyara ni byiza kubyara ni byiza se uwo twashakanye data bukwe yajyaga avuga ngo iyo umuntu yabyaye ntapfa kubera asigara mu bo yabyaye wese si kubyemera ngewe icyo nemera ni uko umuntu wabayeho adapfa umuntu wabayeho ntapfa icyo ni filozofi mfite twazaganiraho ikindi gihe ariko nemera ko ubuzima buhoraho ku buryo ubwo ari bwo bwose bwaba ari uburyo bw'umubiri physically cyangwa se spiritually ubwo buryo bujyanye na handi tutabona cyangwa uburyo bw'imitekerereze kuko iyo wabayeho uguma muri ubu buzima umuntu wakubonye nta kwibagirwa ibyo wavuze ibyo wakoze noneho hari n'abo muvindimwe nabo baba basigaye burya muba mufite jeans muhuriraho iyo wabayeho barabayeho ubwo niyo myumvire yawe nyine ni filozofi zawe nizo turi buze no kugenda n'ubundi tuganira hano ni ukwisanzura uzi ubwisanzure wa muri The Choice murakoze cyane ubwo nari nkirimo ntangira ngo ikaze no mu kiganiro nanibutsa abantu yuko bashobora kureba filime nziza zigezweho mu Rwanda kuri application ya Zacu TV urayidownloadinga ukayishyira muri telefone yawe ku kwezi filime zose wareba wishyura amafaranga atarenze nk'amadolari ndabivanze ariko amafaranga n'amadolari wishyura nk'amadolari y'amanyamerika atarenze nk'atanu urumva ukuntu nari mbivangavanga ariko nibyo amafaranga bivuga francs bikanavuga money hari irindi jambo mu mivugire yo mu Rwanda
mu kinyarwanda amafaranga bifite meanings ebyiri, bifite ibisobanuro bibiri. So ni amafaranga y'amadolari. Kwibajije umuntu ngo iwanyu mukoresha amafaranga yahe, arakubwira dukoresha amadolari cyangwa amapound. Ubwo uvuze currency, in fact bifite byinshi, money, currency na francs, byose ni amafaranga. Wa mugari kugira ngo binuzure binadusaba ko twongeraho Rwandan francs. Yes, Rwandan francs, ubwo ni francs, n'abandi bagira za francs zitandukanye, ariko amafaranga n'amafaranga. Ubwo nari ngirimo mbivuga nibutsa n'abantu gukoresha MTN Rwanda ko niwo murongo muzima ufite n'abakiriya benshi cyane. Ndi kumwe n'umuntu witwa Happy. Bizera iki kiganiro kiruze kuza kuba kirimo guseka kwinshi, kwishima kwinshi, ibyishimo byinshi, ariko n'inyigisho ntituribuze kuzibagirwa. Ngo ni Happy nde? Happy Umwagarwa, Assumpta Happy Umwagarwa. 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 Ni ukuvuga ngo bakwagaranyo. Yes, wabimenye rwose. Ntabwo nyambwira abantu ngo ntabwo papa yanyise tumukunde, wamukunda, ndumukundwa. Bivuga ngo ubizi utabizi urankunda, ubishaka utabishaka urankunda. It's a fact, ndumukundwa. Niyo waba utabizi urankunda, ubishaka utabishaka urankunda. Ndumukundwa, ntabwo ndi uwamukunda, tumukunde, ndumukundwa. Ibanga ni irihe? Ibanga nuko ntawe nsa nawe. Nta substitute, ntacyo wansimbuza. Kuko burya ushobora kuvuga uti njye ariko sinkunda uriya, hari undi basa nshobora kuba ari we mpitamo kurushaho, kubera ko ntawe dusa, ubwo ni njyewe nyine nta kundi. Umwagarwa ndabona afite igitabo mu ntoki ze cyanditseho ngo Hearts Among Ourselves. Ubwo nacyo turi buze kuza kukiganiraho, ariko bimwe mu byo umuntu yahita avuga ni izina ryawe. Kuki batakwisa umukundwa wa mugani bakakwita umwagarwa, ko numva bijya gusa n'ikigande? Ababyeyi bagira impamvu bita kunyita umukundwa, urumva yumvaga ko ngomba kuza nkanjye nkakurwa, ndakunze, yarankunze. Kubishyira mu kigande nibaza ko biterwa n'amateka ye. Yabaye Uganda papa wanjye. Noneho rero sinjye nyine abo tuva indimwe, dufite umwagarwa, dufite tumwesigira uba muri industry isa nk'iyanyu, zinzi n'umuzi, dufite amazina y'amanyankore n'ay'amaganda, twese n'amongereza. Kuvuga ngo rero umubyeyi yavukiye iriya, namwe niho mwavukiye? Nawe ntabwo ariho yavukiye, yahagiye kubera impamvu z'amateka, yagarutse ariko kera, yagarutse ntaravuka, agaruka mu Rwanda. Urumva rero ayo mateka ye yashakaga abe stamped ku mazina yacu. Dukura ntitwari tubyitaye, ariko yarabidusobanuriye gutyo. Mwumva se murabyishimiye cyangwa hari ukuntu hazamo akantu iyo mugeze mu bandi mukavuga amazina bakashaka kubahuza n'Ubugande? Ndi mu mashuri abanza, iyo mwarimu yatangiye kuvuga nahitaga mpaguruka kuko byabaga byamunaniye kurivuga. Hari nubwo abanyeshuri ntabwo ndibuvuga ko bajyaga barishaka kurivuga bakantizinga, bikambabaza. Kuba ari Ligande kereka igihe habayeho conflict nyine muri 90, amaso ya burya n'Abagande, ntabwo bavuga ngo wenda babaye Uganda n'Abagande. Kuba kwitwa umugande rero mu gihe cy'intambara cya 90 ntabwo byari byoroshye. Hanyuma nyuma ya 94 hari uwo bwiraga uti nitwa Happy, ngo iryo zina warikuye hehe? Cyangwa urashaka kugendana n'ibi? Urashaka kugendana ni aka kanya dukuze ari Nyamirambo kuri 40. Ubwo ni umuntu wenda utananze kuko Nyamirambo ho nakuze yitwa Happy, ariko utanze kavuga sinubise ko wavukiye Nyamirambo kuri 40, none ubaye Happy ute umwagarwa. Ugasaba wisomana, hakaba n'abandi bamvugisha ikigande. Ukaba ukizi se byibura? Reka da, nari mfite abantu bakizi cyane. Papa yarakizi, musaza wanjye wabaye Uganda, afite cousins babaye Uganda benshi, ariko sindagishatse kukiga.
noneho yavuga nk'akantu kamwe yavuga ati wowe uzoca nkamubwira ni Burungi sinzi niba nanabivuze neza akagira ngo ndakizi yavuga icya kabiri reka da bikamucanga umwagarwa utavuga ikiganda uyu ni umwagarwa wa bakumirwa koko reka twihute rero turase ku ntego ufite igitabo wowe cyawe kiri mu cyongereza ariko ndabona bivuga imitima y'abacu ubwo mpera aho ngaho mbanze menye niba koko uri umwanditsi niba ari wo mwuga wawe niba ariko kazi kagutunze noneho ibikorwa bya nyabyo nyirizina tuze kubyinjiramo nyuma. Ntabwo kugeza uyu munsi ntabwo birantunga biramutse bitangiye kuntunga akandi kazi nkora nakareka ngo nibyo nkunda nuko nshaka kumenyekana nk'umwanditsi ariko mfite akandi kazi nkora ariko gatuma ntari mu Rwanda ntaba mu Rwanda unaje mu biruhuko nkorera umwe mu miryango mpuzamahanga munini cyane ntari buvuga izina kubera bitajyanye n'ibitabo nandika ku isi yose ariko ngiye muri Gabon Libreville. Wari ukimbwira ku bijyanye n'ubwanditsi rero urandika gusa cyangwa ufite ibindi bijyanye n'ubuhanzi bw'ubu bwoko ukora? Nandika ibitabo natangiye kwandika igitabo kitari igitekerezo kitari inkuru icyo natangiye cyitwa Drums of Success gifasha abantu guhanga udushya 10 steps to turning your creative potential into success. In your subtitle nimbivanga n'ukubera ko no muri gitabo kitarajye cyo no mu Kinyarwanda kiri mu Cyongereza gusa icyo ngicyo cya mbere hanyuma nza kubona ko inkuru zitanga ubutumwa kurusha n'ibitari inkuru nanditse iki ngiki rero Hearts Among Yourselves cyabanze gusohoka mu Cyongereza gisohoka mu Kinyarwanda imitima y'abacu vuba hangaha bitarenze mu kwa mbere iki Giswahili kizaba cyasohotse mioyo miongoni mwetu kizaba cyasohoka ngoni mioyo miongoni mwetu ni Hearts Among Yourselves imitima tugendana nayo iba hagati yacu ariko bivuze mu Giswahili nibwo mbyumvishe neza mpita mbijyanisha n'Icyongereza ariko Ikinyarwanda buriya se n'icyari kuba nk'imitima yo mu bacu imitima urumva imitima hagati yacu wagira ngo ni imitima mu bacu cyangwa imitima mu bacu wagira ngo ni imitima irimo irigendana yonyine kubera ko icyo nashaka kuvuga ari uko abo duhura abo tubana nabo ntabwo ari abantu ubona gusa ngo ubone pita amaso n'ikibese burya bagira n'imitima imitima nubwo dukoresha umutima ariko tuba dushaka kuvuga igice cy'ubwonko kijyana n'amarangamutima emotional brain hari ubwo rero tureba umuntu ukaba wagira icyo umuvugaho cyangwa wamukorera ikintu kimwe n'amano kitari cyiza cyangwa se cyiza wibutse ko umuntu afite imitima afite umutima hari ukundi kuntu wakwifata nashaka kuvuga rero abacu mvuga n'abanyarwanda muri rusange abanyarwanda bose burya abanyarwanda tugendana bafite ibibababaza bafite ibibashimisha bafite ibikomere ese wareba iyo mitima yabo tukagira ngo tumenye niki kiri ku mutima wabo iyo rero mvuga ngo imitima hagati yacu wagira ngo twebwe turi ukwacu imitima irimo irigendana nabonye mu Kinyarwanda imitima y'abacu aribyo byumvikana ndumva byumvikana rwose wari uvuze ku kintu cya emotions umuntu yakwibaza harya bwa emotions zose ziva mu bwonko cyangwa hari n'iziva mu mutima umutima ni inyama ikora amaraso ikora akazi ko kujyana amaraso no kuyagarura ariko iyo igice cy'ubwonko kireba ibyiyumviro n'amarangamutima gikozweho dufite ukuntu tubyumvira mu mutima mu mico imwe bo baravuga ngo babyumvira mu nda noneho koko twumva urabona nk'iyo wikanze wumva umutima ukuriye niyo mpamvu abantu bavuga ngo ni mu mutima ariko emotions ziba mu bwonko ntabwo ziba mu mutima narimo rero nkubaza nti usibye kwandika ibitabo hari ubundi buhanzi ukora bujyanye no kwandika? Yego nkora n'imivugo hanyuma mbona hari abantu batinya igitabo gifite amapaji 350 nkora n'inkuru ngufiya ubundi narazikoraga nkazishyira kuri website yanjye gusa ariko ubu natangiye kuzikorera audio n'amagambo agaragara nkazishyira kuri YouTube
izimaze kujya kuri YouTube ni ebyiri gusa, kuri website niho hari nyinshi. uzikora mu ruhe rurimi? Ikinyarwanda n'icyongereza. Ubundi nazandikaga mu cyongereza gusa, ariko iziri kuri YouTube ziri mu kinyarwanda n'icyongereza. Ko numva se watangatanze wenda niko navuga ku bintu bijyanye n'ubwanditsi no gukora izo nkuru muri rusange, ariko kwandika nabyo ngira ngo bishingiye ku gukora inkuru, ni uko ahubwo uzitanga muri verisiyo zitandukanye, zimwe urazandika izindi ukazishyira kuri website mu buryo bw'amajwi, izindi kuri YouTube. Ni iki kiguha izo mbaraga? Kubera iki wumva ushaka gusangiza abantu inkuru muri rusange? Biterwa n'iki? Hari ikiganiro nkora nanone buri wa gatandatu, uretse ubundi mu biruhuko, nise andikira hazaza, write to the future, kuko ntekereza yuko ari inshingano dufite twebwe turiho uyu munsi, kwandika kugira ngo abazaza bazamenye ibyo twabayemo, babihereho. Ntekereza ko natwe iyo tuze gusanga babayeho mbere baranditse byari kudufasha. Inkuru kubera iki? Hariho n'ubundi abantu bandika amateka, buriya amateka yaravuga ngo habaye iki, kiba ku itariki ni gikorwa na kanaka, agikorerwa kanaka wundi, ariko ntabwo akwereka ya mitima navugaga. Inkuru yo ikwereka ibindi. Nagize ubwoba, bigenze gutya, narababaye, yambwiye atya, numva byumviye mu maguru, numva ubwonko umusatsi unyorotseho. So inkuru itanga details, itanga makuru adatangwa n'ibitabo by'amateka. Nkibaza ko iyo tuza kuba twarasomye inkuru z'Abanyarwanda babayeho mu gihe cy'ubwami, babayeho mu gihe cya nyuma y'ubwami, bahuye n'ibyago byo muri za 59, 63, Abanyarwanda babaye mu buhunzi, Abanyarwanda babaye mu gisirikare cyaba icy'inyenzi cyaba icy'inkotanyi. Ndavuga inyenzi ubundi navuga babanje mbere muri 60, inkotanyi muri 90. Abanyarwanda babaye mu gihe cya jenoside, hari abantu benshi bari bafite ubutwari, bamaze kwandika ubuhamya bwabo. Iyo babyanditse wenda warabibayemo, hari nubwo n'icyo gitabo utagifata ngo ugisome, uvuga utwenda birahura n'ibyo nanjye nabayemo, wenda nta kiri bubonemo kidasanzwe. Ariko umuntu uzabaho nyuma y'imyaka 100 nasoma kiriya gitabo azunguka kurushaho. Iyo rero impamvu nahisemo fiction, nubwo wenda nyuma nzandika n'ibindi bitari fiction, nuko inkuru y'igitekerezo yo iguha uburenganzira cyangwa se ubwisanzure bwo kongeramo n'ibitari mu nkuru yawe. Inkuru yawe ushobora kuba igiye umujyi umwe, kubera ntabwo ibivuga ibyawe gusa. Ariko iyo ushyizemo, iyo wanditse inkuru y'igitekerezo, hari ibyo ushobora kongeramo, hari ibyo ushobora gukuramo. Ikindi mu muco w'Abanyarwanda, kuko tutarabimenyera, ntabwo abantu baramenyera kuvuga ibintu runaka. Hari ibyo ushobora kuvuga imiryango ikaguhagurukana. Nk'ubu wenda nshatse kwandika nkandika ngo hari igihe papa yatashye yasinze akubita mama, abavandimwe banjye twabipfa, bibaye ari ukuri nkabyandika gutyo. Wa muntu we utangiye kumena amabanga y'umuryango. Utangiye kumena amabanga y'umuryango. Ariko byanditse nk'inkuru y'igitekerezo, hari abandi bana babibayemo cyangwa se abantu bakuru babibayemo bakiri abana, babyibonamo. Abagabo basinda bagataha bagakubita abagore, babikuramo isomo. So nahisemo inkuru ko zitanga ubutumwa burenze ibitabo by'amateka, mpitamo ibitekerezo, ngoma nanga kuvuga inkuru z'impimbano, fiction, kubera ko zitanga ubwo bwisanzure. Nk'iki gitabo hari ibyo usoma umuntu atakwiyandikaho. Karabo, fictional character, waratubwira uko akundana na Shema, harimo romance igera kure, sex scenes, undi muntu atakwiyandikaho. Ariko biba binatangaje, uri kumva nyine nk'ukuntu muri romance wenda sindi buze kubikarasa hazamo ibyo bintu uvuze n'iki akagera no kuri sex, ngira ngo niyo bavuze.
umuntu nyine niba ubundi bibaryohera niba bibabihira simbizi ntashobora kubyivugaho ariko abantu bakabikora kandi nawe ugasanga wenda arabikora kubera ibyo nabyo wenda n'ibintu twazaganiraho ngewe numva hari umwe mu basomye igitabo uwihaye Imana aranyandikira ambwira ati nasomye igitabo cyawe ndagikunda biriya wanditseho by'imiryango kutumvikana kubera amateka yo mu Rwanda ni igitabo cyiza cyane gifite ubutumwa cyatuma habaho ubwiyunge niko yabivuze atariko nashakaga kugiha abanyeshuri afite abanyeshuri ngira ngo afite ibigo by'amashuri bakorana ko n'uwihaye Imana ariko ikibazo washyizemo ibintu by'imibonano ndabwira ko ugiye nanditse inkuru hagati y'umwana w'umukobwa wari ufite imyaka 15-94 agiye kuba kwa fande yahuriye n'umusirikare mutoya umukadogo nawe wapfushije umuryango we abana badafite ababyeyi simvuga ko ari bo bonyine bakora imibonano ariko nta cyabategaga ndabwira ni nanjye nari ufite iyo myaka muri icyo gihe nibaza yuko tugomba kwandika reality y'ubuzima igihe cyanyu mwe ntago byabagaho ibintu by'imibonano byabuzwa n'iki hagati y'abana ko bari banyamwanya n'igihe cy'ababyeyi ni kakandi k'inyamirambo batiburi oya ahubwo mu giturage baraturushaga mu giturage baraturushaga kubera ko ab'inyamirambo birangirira muri bumu mu muziki icyo gihe cyacu ntabwo we wari muto cyane twe twabyinaga hari ryari warumve niba nari naravutse nge navutse 79 arya mama we yarashatse mama we hatarashaka so urumva dufite imyaka 10 twabyinaga muroro ekemambe iyo ntabwo nkubeshye imyaka 10 none imyaka 12 hariho wenge muzika ifite indirimbo harya yitwa hanyuma 12 karayibwinge gutyo iby'inyamirambo rero usanga nkurikije abo twaganiriye nyuma yaho abo mu giturage hari ibindi bintu bamenyaga twe inyamirambo tutabizi nibaza ko n'uyu munsi ariko bimeze inyamirambo n'uyu munsi hari ubwo umuntu avuga ngo n'uw'inyamirambo ugasanga abantu bakurebye ku bundi buryo ariko nkeka ko abantu b'inyamirambo bari busy hari ibintu byinshi icyakora ukurubizi tugenge ntabwo navukiye inyamirambo gusa navukiye kuri 40 nahazi ku cyapa kuri dialogue ngo wabuze impamvu bahise kuri 40 ko biriya byapa biba ahantu henshi ntabwo mbizi pe ko twebwe dukura ntabwo ariko twahitaga mwahitaga oya twahitaga kuri dialogue twahitaga Nyamirambo dialogue gusa n'uba winjiyemo gatoya ariko ntabwo dukura ntabwo bagira ngo na kaburimbo naho nta yari ihari we kaburimbo rekere ku zingizi bashyize ejo bundi kaburimbo y'Nyamirambo yahabaye bayiwatse ntaravuka twahoze turi ku itara buri gihe 40 yaziye ntiwakimenye ntabwo nabimenye nari nkiri mutoya nabwo ariko dukura mu myaka 10 ntabwo bayitaga 40 byaje nyuma ya 94 ko ari amateka yo kujya gushaka we ku ibyapa bya 40 mbisanga ahantu henshi ngira ngo biba byendika umuvuduko simbizi ngira ngo ahari nuko Nyamirambo burase so byanditse honyine ahantu henshi mu muhanda se n'ujye ubibona ibyapa bikubwira ngo gendera muri 40 Nyamirambo ngira ngo ni hariya honyine byanditse simbizi niho nyine haba hari icyapa cya 40 buriya ni amataxi yavugaga nsige kwa 40 kwa mutwe ho hari kuva na kera wari ukimbwira rero uti umupadiri yabonyemo ibyo bintu by'imibonano mpuzabitsina wihaye Imana ati arambwira ati sunzagiha abanyeshuri ati kuki utatekereje ku bana batoya se uzagiye asaba muri segonderi ndavuga nti narambwiye ufite umukobwa w'imyaka 13 igitabo gisohoka yari afite 11 yaragisomye icyo navugaga rero n'uwo muco w'abanyarwanda cyangwa se n'abanyarwanda gusa nyabugeza ngo ugiye guhagarara wihandagaza uhamye ko ibyo yasomye nta ngaruka byaba byaramugizeho nziza cyangwa mbi oya nta ngaruka byamugizeho zaba nziza zaba mbi kuko arabizi
barabyiga mu ishuri biterwa n'uburyo ubimubwiyemo kandi iyo usomye inkuru ukayirangiza ikibi ni uko hari ibyo njya mbona kuri YouTube wenda abantu bashimagiza ikibi ni uko wabishimagiza ariko iyo bifite igisobanuro nta kibazo iyo bifite igisobanuro aho buravuga ati nakoze biriya bintu wenda kuko umubiri wankuruye ariko ubundi byaba byiza kugumana ubusugi ukazashakana n'umuntu umwe iyo bifite igisobanuro nta kibazo umwana rero abisomye atari ukuvuga ngo biriho birashimagizwa kumwereka ubwiza bwabyo atari ukuvuga ngo nyine uri kumwereka ubwiza bwabyo utari kubishima ariko ni na byiza ni byiza ariko bigira igihe cyabyo nkuko none se turira mu muhanda kandi kurya turabikunda urabona abantu barira mu muhanda ni ikibazo cya the choice ni amahitamo yego ariko iyo uririye mu muhanda barakugaya hanyuma ni hano mu Rwanda ushobora kugira abavumbi ukabaha inzoga y'urwagwa hariya ukagira iyindi wabikiye umuntu uri special so abana ntabwo nababwira ngo wenda n'ikindi kiganiro twazakora ntabwo nababwira ngo ni bibi kandi babyiga mu ishuri bazi ko n'ababyeyi babikora bazi ko ari ubuzima bwa buri muntu wese bafite n'imibiri ejo izabibabwira ahubwo icyo babwira bavuga uti umuntu arifata nk'uko ushobora kwifata nturye kandi ushonje ushobora kujya ahantu nturye kandi ushonje kereka ibiryo byabo bifite ikibazo cyangwa ufitanye urwo ni urugero niba ibiryo byabo bifite ikibazo ntabwo niba ibiryo byabo ntabyemerewe ukeka ko birimo uburozi wabirya sinshobora ntabwo wabirya none se niba uzi ko ushobora kujya gukora imibonano ukaba wakwandura indwara wenda agakoko gatera sida ntabwo uri bubikore niba uzi yuko uri bujye gukorana imibonano n'umuntu utazaguha agaciro akabikesha agaciro ni ukuvuga ko wafashe ka kayoga ubundi umuntu ahishira umuntu uri w'igitangaza urakanyanyagiza nta ikintu cy'agaciro rero ariko ntibivuga ko ari bibi ariko niyo wari umwana w'umukobwa umubwira uti wa wundi uzashaka wa wundi uzita umugabo wawe mubikire ka gaseke nk'uko mu kinyarwanda babivuga ariko ntumubwira ngo ni bibi ni byiza niyo mpamvu uriya uzabona ko ari special ko aruta abandi bose ubimubikira ubwo abakobwa basigaye bavuga bati reka bati mbikiriziya cyane rwose ibikira mu cyeba bati kandi umwana uzaheka ntumwishurume ati n'abahungu nabo turagenda tugasanga ntibatubikiye bati reka natwe nta mpamvu yo kubabikira rwose ubundi abahungu bo kubika ntibibareba birabareba nabo birabareba kubera ko ntabwo mvuga wenda ko aricyo gihuza umugabo n'umugore ariko iyo umuntu yamenyereye abantu benshi ashobora kutabona itandukaniro rya wa muntu umwe yahisemo n'aba bandi bose biba byiza ko wumva nawe Philipita uratekereza ni Pita gusa ni Philipita byose tekereza nk'umuntu warashatse umuntu umugore wawe Alice ndamuzi uzi ko afite inkovu hano akubwiye ngo afite inkovu hano wakumva ubabaye mbega agahinda hari umuhungu w'inshuti yanjye umuhanzi mugenzi we yarabimubwiye ubu ngubu naho umwe aciye undi ntibashobora kuvugana bahacisha nubwo ati ishati wowe ati umugore wanjye waramujyanye niyo mpamvu rero biba byiza ko wabwira umwana w'umukobwa uti bibike uzabikoresha ariko twahoze tuvuga ibyo kubyara hari n'amahitamo inama n'amahitamo iyo rero mbona wenda babigize intambara mbona atari ibyo hari ubwo nigeze kwandika ku mbuga nkoranyambaga mbona bariho baravuga kuri za ndirimbo z'igare za saa moya abakobwa bafite ubushyuhe ariko ko babana saza ni umujene mikoro urumva ko nzizi nyinshi kuko se ntibaba bafite ubushyuhe oya ndavuga ni ati kubirwanya
simbizi wenda ntago wabuza abantu kuririmba ibiriho rero n'umuntu afashe icyemezo akabihitamo nabyumvise kugira ngo nzubake urugo rwiza rukomere, biba byiza iyo nirinze ndi umukobwa, biba byiza iyo nirinze ndi umuhungu. Ariko njyewe wenda simfite gahunda yo kuzashaka, nzajya ko nshatse kwishimisha nishimisha, ni uburenganzira bw'umuntu. cyane ko wanatubwiye ko umuntu yanabaho agakura akagera ubwapfa rwose atabyaye atanashatse kandi ntibibe ikibazo. Ntabwo ari ikibazo. Ubwo ndiho ndavuga mu busanzwe uvugiye mu madini, abadini bafite ngo bituma utajya mu ijuru n'iki, ariko mu buzima busanzwe umuntu abashije gufata icyemezo cye agifata. Inzoga si mbi kandi abantu bakabayinywa. Umusaza mzehe senateri woza ari senateri Tito Rutaremara aratubwiye atuyivuyeho ahubwo abahemutse. Oya, ushaka kuyivaho kubera ko wenda igukura mu bagabo. Niyo mpamvu nawe yabyongeye ati ni imfura kandi ikanyobwa n'imfura. Ikanyobwa n'imfura. Iyo rero uyinyoye utari imfura ikagukura mu bagabo wayiva, cyangwa se ikagukura mu babyeyi. Nyinyoye nkatangira kudandabirana umwana wanjye akambona mu isura ntashaka ko mbonamo, nayireka. Iyo utayiretse ubwo si wowe uyinywa niyo ibikunywa. Komoje ku kantu k'amadini uhita unanyibutsa ikintu wavuze uti twandikire ejo hazaza, twandikire hazaza uti mu myaka 100 abantu bazaza bazabona iki. Bituma mbona ko rimwe na rimwe abanditsi mumeze nk'abantu batemera Imana cyangwa batizera mu mperuka, kuko nutekereza umuntu uzaza mu myaka 100 kandi abanyamadini baratubwira bati dore mwiteguye igihe kirageze murapfuye mwokayagwa mwandikiri. Ibintu byo kwizera rero, ibintu byo kwizera biragoye kubera ko biragoye, kuko hari abantu bifashije benshi, umuntu agatinya no kubivugaho kugira ngo abo bifashije bikomeze bibafashe. Niba umuntu yumva nta munezero yagira atabwiwe ko azajya mu ijuru, uwo ngona cyangwa se yumva atakwirinda ikibi, atakwirinda guhemuka cyangwa se ngo yifate kwa kundi twavugaga, atari uko yabigiye kwa pasiteri, nakomeze ajyeyo. Abanditsi rero waruvuze, yaba abanditsi cyangwa se abandi bantu batekereza, nibaza ko bagorwa n'ikintu cyose kikubwira ngo ntubaza ntugitekerezaho, nuko ukimeze, niyobera uraritwara gutyo. Nibaza ko ibyo bintu bibagora. Umuntu wese utekereza, ngira ngo n'uwo mubyeyi waruvuze Tito Rutaremara agomba kuba nawe ari umuntu nkurikira ibiganiro bye. Ntabwo umuntu yakubwira ngo Imana ibaho, ngo yaravuze ngo tureme umuntu mu ishusho ye, imuremesha izihe ntoki, ngo ifata ngo ni icyondo, ngo niki yaravuze se n'umunwa se. Urumva ushaka kwibaza, abanyamadini barakubwira ngo ntabwo wibaza, ngo ubyemera uko nguko. Ntabwo rero waba uri umuntu wemera ibintu uko biri udatekereje ngo uzanandike, ngo waba wandika ibyo abandi banditse cyangwa se simbizi. Ariko umuntu wese utekereza ibintu by'amadini cyangwa se ibintu byose, amadini, nivuga amadini twumve ayangaya azwi moderne, ariko turumve n'ayandi ya kera yo kubandwa no kugira gute. Nanirwe gusaba Peter ngo njye gusaba ngo umuzimu ngo wasogokuru, umuzimu wazogokuru simubona, nabwiye Peter niba amafaranga ashaka kayama, ngiye gusaba umuzimu wazogokuru gutera inzuzi. Ubwo rero mbere yuko tugarukaho ibitabo abantu babisanga n'ibindi bikorwa byawe, ndagira ngo tubwire kuri iki imitima y'abacu, inspiration wayikuye hehe, kivuga ibiki mu buryo buhinnye, kugira ngo twe kubirondogora byose abantu basoma bazakisomera. Nkuko nabivuze, nasanze inkuru ariyo yafasha, ariko nk'umunyarwanda nubwo hari byinshi byo kuvugaho, ntabwo ibyo twavugaho gusa ari iby'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi, hari ubundi buzima. Ariko ngira ngo buri munyarwanda wese amateka y'u Rwanda hari ukuntu yamukozeho. Nimvuga amateka y'u Rwanda ubwo simvuga jenoside yakorewe Abatutsi gusa, ndavuga amateka y'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo niba tutarabaye impunzi, ababyeyi bacu bari impunzi, niba tutarapfushije abo mu muryango, twapfushije inshuti,
muri 1994 intambara irarangiye, jenoside yakorewe abatutsi irahagaritswe, hari urubyiruko. Bigenda bite iyo kwa boyfriend wawe aribo baje kwica iwanyu? iyo ku muntu mukundana icyo gihe muri 1994 babyitaga ngo ibyana. ibyana byo kwa runaka nibyo byatwitse. Oya, none ko uri uwejo icyana yari nkuko bavuga ngo girlfriend. baby uko mubivuga uyu munsi. byose byarananiye, nabuze ibya kera mbura n'iby'ubu. Urumva bigenda bitereye wakwiciye. Hanyuma se iyo atari bo wakwiciye ariko noneho umuryango w'iwanyu bakaba wenda babarwa mu bafitanye isano n'abishe, noneho uwo mukundana aragukunda we nta kibazo, ariko yagiye bakamubwira bati hara ni mu nzigo, bigenda bite? Ese wowe wiyakira gute? Uko hari no kubura icyizere, uti sore yaza kukuvugisha ukabanza ukamubaza izina rya se, kumva nta kintu rikubwiye, ntabwo riguhaye amakuru neza, ukamaza aho yabaga, aho yize amashuri, kugira ngo urebe ko ukuramo amakuru. Uruno gatangiye kwibaza uyu muntu azanyemera, njyewe namutinyuka, naza kumenya iki ngiki ku muryango wanjye, cyangwa se njyewe nimenya iki ngiki ku muryango we. Urwo rubyiruko rero rwa nyuma rwo byari bigoranye. Abakuru nabo byari bibagoye, ariko twaze tuvuga ibyo gushaka. Warashatse, ufite abana, yego hariho abatandukanye, ariko icyo gihe umuntu mwana mwamaze kumenyana cyane n'imiryango ye uyizi. Niyo mutandukanye uba warokoze ubuzima bwawe. Abatoya nubwo u Rwanda amazu yasenyutse, ibintu bimeze nabi, ubuzima bwagize, arashaka kongera gusubira muri ya bumbu navugaga, araja gusubira muri ya miziki, arashaka kongera gukundana, ejo azashaka. Bigenda bite muri iyo sosiyete icyizere cyabuzemo. Karabo rero yarafite imyaka 15 muri jenoside yakorewe abatutsi bishe papa we n'abavandimwe be babiri, ariko ntazaho mama we yagiye, kubera ko mama we itariki 7 z'ukwa kane yagiye kureba musaza we ngo amubwire aze akize umugabo we abakize, kuko musaza we yari afite ubushobozi bwo kuza kubakiza, kuko ntabwo we yari yahigwaga. Noneho agiye ntiyagaruka. Karabarangije jenoside, ararokotse, baramurashe, ajya kwa muganga, bari barokokera. Noneho rero ajya kwa se wabo. Se wabo batigeze babana n'ubwo yajyaga mwumva. Se wabo uvuye wabaga Uganda, warakungiye Uganda, uje ari umusirikare mu ngabo za RPF zari zimaze gutsinda. Ahuriye na Shema nawe nubwo nawe yari umusirikare wo hasi, babandi bitaga bakadogo, bari abasirikare b'urubyiruko batoya, ariko nawe umuryango we wishwe muri jenoside. We nta muntu n'umwe afite. Ikiganiro cya mbere bagiranye, Shema yamubwiye amagambo akomeye, amubwira amagambo yuko agaragaza yuko afite agahinda afite kamuteye umujinya no gusharirirwa. Nanga kubyita urwango, ndabyita gusharirirwa. Amubwira ati ngewe ati ntabwo, ati ndamwenyura gusa kugira ngo nereke bari abatwishe, avuga ubwoko, abari abatwishe ko nkiriho, ariko guseka nyabyo nzaseka batakiri muri uru Rwanda. Karabo ahita afata icyemezo cyo kutamubwira ko nyina aticanywe na se. Amubeshye ko ababyeyi be bombi bishwe muri jenoside. So Karabo na Shema rero baca muri byinshi by'ubuzima. Shema agira akava mu gisirikare, akiheba, akanywa urumogi, akagira gute. Karabo we se wabo aramufasha cyane, ajya mu ishuri, ariko akaguma agorwa n'iyo miryango ibiri akomokamo. Hari nyirarume wundi uza kuza akabona n'imirimo ikomeye muri leta, akaba umuminisitiri, ariko nyirarume amagambo avuga muri public, avuga kuri televiziyo, Karabo yagiye kumureba mu rugo si yavuga. Se wabo nawe aramukunda, amwitayeho,
ni umugabo mwiza rwose wavuga ngo ni imfura ariko ntashaka kumva ko arabavuga ijambo nyina avuga nyina mu nzu ye cyangwa avuga bene wabo na nyina kubera ibikomere ntabwo ari ukubera ko abantu baba bafite urwango ni ibikomere ubwo rero ku gitabo kimeze ipfundo ni ukuvuga ngo ese Shema azagera ahamenye ko Karabo yamubeshye ese nyina wa Karabo yarapfuye ariho niba ari hose azagaruka nagaruka se Shema akabimenya bizagenda bite urwo rukundo rwabo ruzakomeza ese nagaruka nyina Kamanzi se wabo wa Karabo azemera ko Karabo nubwo ari umwana we kuko yaramufashe umwana wa murumuna we azumva ko Karabo noneho afite no gushaka nyina no ku gitabo giteye ndumva ari urusobe rw'ibibazo ubwo ngubwo abadukurikiranye niba nakurikiye ngerageje kubasobanurira ni inkuru hano yanditsemo muri iki gitabo ni ukuvuga ko hari umwana witwa Karabo wakundanye na Samweli na Shema wabaye mu gisirikare nk'umukadogo mutoya hakaba kuba mama wa Karabo atarapfuye kandi yari ari ku ruhande rw'abicaga tuvuge gutyo rw'abicaga rw'abakoze jenoside uruhande abicaga biyitiriraga niko nabivuga kuko bishe mu izina reka tuvuge ku ruhande rw'abatarahigwaga ariko kandi n'abicanyi nicyo wari uvuze cyuko abicanyi no mu gitabo arabona babimbajije kuko mu gitabo hari umuntu uvuga ati abahutu baratwiciye ntabwo ngiye nshobora kuvugisha umuhutu hari ushobora kubyumva akavuga ati uvuze ibintu by'urwango kuvuze ngo abahutu barishe ntabwo abahutu bose bishe ariko umuntu wiciwe cyangwa se wavuye mu mirambo abaje kwica barimo baravuga ko wowe uri umututsi tugomba kukwica akawakindangamuntu ureba umuhutu mujye ku ruhande ari n'indirimbo ngo baririmbaga isi n'ibirimo byose n'iby'abahutu urumva uwo muntu ntabwo uri bujye kumubwira ko abamwishe batitwa abahutu ariko njye nawe tubivuze nuko ko abicanyi bishe biyitirira ubwo bwoko akaba ari rwo ruhande mama wa Kariza utarapfuye wa Karabona ko utarapfuye aherereyeho uwo bakundana we akaba azi ko ababyeyi bose ba Karabo bishwe noneho hakaba nyirarume ubwo ni musaza wa nyina uri mu buyobozi umeze neza ariko amagambo avuga mu ruhame atandukanye n'ayabwira umwana mu rugo si n'amagambo gusa Karabo ajya gushyira indabyo aho bashyize imibiri ya se n'abarumuna be ndetse bagera n'igihe bakagira amahirwe yo kubashyingura mu cyubahiro nyirarume ntahagera ariko akagaragara ku rwibutso aherekeje umukuru w'igihugu kandi ataza no gushyingura abishywa be atadashobora kuza muri uko gukuramo imibiri tubura na vocabulary nyine birumvikana ku ruhande noneho rwa se wa Karabo ari nawe wishwe n'abavandimwe ba Karabo bishwe hakaba hari se wabo wa Karabo umufata neza cyane ariko akaba adashaka kumva ibyo bintu byo kwa mama we na mama we no kumwumva ni gutyo inkuru imeze ariko cyane cyane hakaba Karabo abo barimo ariko cyane cyane harimo Karabo nk'umwana warokotse wiciwe se n'abavandimwe na bene wabo na se kandi bakicwa kubera ari abatutsi kandi Karabo urabizi ko mu Rwanda umuntu afata ubwoko bwa se yumva ari umututsi nawe kwagusharirirwa banavuze ikinyarwanda ya amertume urabyumva igifaransa ni ubusharire ariko kwagusharirwa ya bitterness urabona ushobora kuba bitter ariko wenda udafite urwango bavuga igifaransa biva kuri amer
ni amertume iyo akaba nawe yanza babandi bamwiciye ndetse nawe bakamurasa ariko nubwo abanze arajya mu ishuri umwana akamubwira ati ariko rwasibo si nyokuru nako niyo nambwiye ngo nyokuru nabwo ni bene wanyu uravuga ko wacitse ku icumu kandi bari ni bene wanyu aratinya kubwira inshuti ye uwo bakundana umukunzi we ko mama we akiriho kubera ko adashaka kumubwira urwo ruhande arimo nubwo harimo se wabo na ba nyirarume ikibazo nyamukuru ni Karabo umwana ko ikintu abantu bagomba kumva nuko abanyarwanda dutandukanye n'ahandi hagiye haba ibyenda gusa n'iby'iwacu ishyano rya jenoside yakorewe abatutsi byongera ngo rifite uburemere butaraboneka mu kindi gihugu ariko aho habaye ibyenda gusa nk'iby'iwacu cyangwa se hari amakimbirane n'amacakubiri usanga bavuga ngo batuye hariya iriya ni community iri hariya abantu batuye hariya abandi bagatura hariya wenda bakajya barwana nabaye muri South Sudan haba Dinka n'Abanuel barwana ariko twebwe turaturanye turabana mu miryango twarashakanye umuntu yashoboraga kwicwa na nyirarume cyangwa akicwa n'umugabo wa nyirasenge dufite ababyara bo ku mpande zose niko abanyarwanda benshi bimeze abo bana rero habayeho ishyano rya jenoside nk'uko twaribonye miliyoni y'abanyarwanda ikicwa bazira ubwoko bwabo byabagendekeye biti igitabo kirumvikana muri rusange ubwo bashaka no kureba umwanzuro n'inama bagira no kuzagishaka bakagisoma ahubwo bazagishakira hehe icyo nicyo cya mbere wenda twavuga icya kabiri ubuziranenge bwacyo ko hari abantu bajya bandika bakagoreka amateka cyangwa se ugasanga ibintu byabo ni inkuru zabo zihariye zidashobora kuba ibintu wenda bikoreshwa ku rwego rwa rusange ndetse runatanga imyanzuro cyangwa n'ibyo abantu bakwiye kugenderaho rimwe na rimwe twagikura he ariko se nanone standard yacyo iri ku ruhe rwego ubajije ikibazo cyiza ni igitabo cya fiction ni igitabo cy'inkuru gishingiye ku mateka kirimo abantu baganira nta muntu urimo kuvuga ngo nuko ibintu byakwiye kuba biri ugisoma hari ibyo ashobora kumva akavuga ati nese ushatse kuvuga ko icyo akwiye kubona kuvuga ngo ese hari uwundi mu character undi muntu mu nkuru wenda akaba yagoreka ubwo ndavuga harimo wenda bitwa basugira mu muhire harimo witwa mugabo ni mubyara wa Karabo akaba yavuga nk'ibintu bidahuye nuko amateka azwi nuko yagenze ese hari undi aho ngaho mubwira ngo ariko ibyo uvuze sibyo so usoma igitabo agomba kuba yuko ni inkuru ntabwo ari igitabo cy'amateka nuvuga ngo niba hari ikintu kivugwa muri uyu mujyi ikintu kivugwa mu Rwanda niyo cyaba atari icy'ukuri ariko muri salo barakivuga muri resitora barakivuga so nuvuga ngo babandi bagoreka amateka nabo tubana nabo wanditse igitabo ukamushyiramo abivuze warabivuze ntabwo bivuze ko avuze amateka ari uko nguko ameze ari uko y'ukuri ariko icyo bivuze ni uko hariho n'abantu batekereza batyo ese iyo abo bantu batekereza batyo babivuze abandi babasubiza gute igitabo abo kibandaho cyane nabacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi kuko yaba Karabo yaba Shema bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi kandi igitabo ubara inkuru urabona hari ko wandika muri ngenga ya mbere ngenga zizi icyo ari cyo ngenga ya gatatu yaba iy'ubuke cyangwa iy'ubwinshi yego igitabo cyanditse muri ngenga ya mbere bivuga ngo inkuru turayibwirwa na Karabo niwe uriho urayivuga kandi Karabo twamaze kumusobanura uwo ari we bivuga ngo Karabo we amateka ye nayo nyine uko
uko ameze ariko ushobora guhura n'abandi nk'uwo se wabona kubwiraga ushobora kuvuga ibintu muri salo bitari byo cyangwa umugore wa se wa nyirarume sorry nabyishe ndaje kuvuga nyirarume nk'uwo nyirarume ushobora kuvuga ibintu bitari byo Karabo akamubwira ati ariko kubera iki buri gihe uhora uvuga biriya kuki uhora uvuga ibitari byo kandi ngewe ntabwo nibagiwe abanyiciye se so nibaza ko icyo abantu bagomba kumva ndagicaho akarongo nuko igitabo cy'inkuru gitandukanye n'igitabo cy'amateka gitandukanye n'ubuhamya ngiye kwandika ubuhamya bwanjye bavuga atari kwa ibyo nuvuze ntabwo ariko byagenze Nyamirambo kuko hari abandi bavusangiye ubwo buhamya nanjye ariko inkuru y'igitekerezo ntabwo ariko buri gihe igendera ku murongo umuntu yabibona he ibi bitabo rero ubu ngubu kugeza uyu munsi kimaze imyaka 2 gicuruzwa muri Caritas librairie Caritas no kuri Arise Bookshop ku Kimironko ariko kiboneka no kuri Amazon, Ingram, Bazanobo ku bandi bagurisha ibitabo online. Wenda nimva mu Rwanda n'izindi bookshops zo mu Rwanda zishobora kuzaba nabo bo bakiranguye. Nabonye kuri standard gifite na ISBN International Standard Book Number irahenda ariko ntabwo zihenda kuzibona. Yuri publisher urazibona ntabwo zihenda. Ntibigufata process se kugira ngo igitabo cyawe ihenda ISBN igihenda ni ku publishing igitabo. Icyo nashaka kuvuga kugira ngo ugere aho uba n'umupublisher uzwi n'iki kugira ngo ibitabo byawe bijye bihabwa izi nimero. Hari uburyo bwinshi narabusobanuye. Hariho abantu bishyurwa publisher akakwishyura kubera inkuru yawe azayicuruza. Rero nka kuriya nyine bigenda no muri music. Ushobora ku producer akaguhamagara akaguproduce. Kubanza ibintu by'imiziki ubikurikira cyane. Nkurikira showbiz ndayikurikira. Umukunzi se cyangwa umwanalist? Hari umufana hari n'umwanalist. Oya nk'umukunzi nkunda music. Ndayikunda. Iyo nudushegura twumva turaryoshye nyine kwa kundi watubiye. Oya. Bavuga atakakantu nisaba rwose. Ntabwo arizo nkunda cyane. Zire za saa moya ntago arizo nkunda cyane. Yego urayibatije ubibaye agashego. Bruce no kubivuze. Nyine mvuze ni nk'udushego ariko sinatunga urutoki indirimbo. Niko njye mbigenza avuga ni hari indirimbo bavuga ngo zibice. Nazirondoye. Wowe wazibatije. Navuze saa moya igare, navuze ifarashi, mikro, ubushyuhe, yandi ngo umusaza dumi niyo nahise umusaza n'umujene zirahari. Wazibatije pe uzabaye ibishego. Ntabwo ari ibishego ni wowe ubyise ibishego ariko zivuga romance ndetse ritari tutabeshanye itaryoshye. Oya hari icyo bita zivuga romance hari igitabo nisubirire mu bitabo uzashaka igitabo cyitwa 50 Shades of Grey. Yakize. So gifite na film. Iza ndirimbo nazo ni nka 50 Shades of Grey. Impamvu zo nzivugaho nuko nubaza ko art muri rusange ndetse birajyana n'icyo kibazo warumbajije uti se ntabwo kigoreka amateka y'igitabo iki si igitabo cy'umwarimu wa university, si igitabo cy'umunyamateka, si umunyamakuru wakoze ubushakashatsi ngakorera reportage, si documentaire byose ni creative writing. Creative writing ushobora no kwandika ibintu utari kuri kino gitabo kugishingiye ku mateka byanditseho ko ari fiction ishingiye ku mateka, ariko burya abantu bandika ibitabo by'inkuru nk'ibi ngibi ashobora no kwandika ibintu bitabayeho. Urabona nk'igitabo cya George Orwell niba sinaryo ndivuze neza wanditse nagumye mvangamo indimi kandi ubundi ntabikunda. Igitabo cyitwa 1984 1984 yandikaga ibintu yabyanditse bitarabaho cyangwa muri za 50 yandika ibintu bitarabaho. Uzi ko habaho na za komedi zisekeje zivuga ibintu bitari satire. So igitabo rero inkuru nayo ni art, bigomba bifatwe gutyo byumvikane ko ari art. Nkuko n'indirimbo ushobora kuririmba ibintu
biriho kugira ngo abantu birebe mu ndorerwamo, si uko ubyemera, si uko ubikunze, ariko ni uko biri. Niba hariho abantu bavuga ngo we bita ndakwanga kubera ko ngenda ngo abantu b'igikara, ntabwo uri muri amamaza urwo rwango, ariko urashaka ko abantu bibona muri iyo ndorerwamo bakavuga ati gusa ubundi amwangira iki. Ni ukuvuga ngo na ziriya ndirimbo zishobora kuba zitanafite intensiyo mbi. Ziriya ndirimbo ibyo twabivuzeho kare ko niba abantu babikunda, niba abantu kugize tunabyumva turabyumva. Wavuze ati reka ntago rwose baba babikunze, baba baje guseka bati yasaze, bati reka turebe koko yasaze. Hari nk'iyo ntakunda ya ntizaho ntiza ya Kagame na Bruce Melody, sinyikunda kubera ko isuzumuza abagore. Ntabwo umuntu ari object batiza undi, nk'iyo sinyikunda. Kuki se batashakaga, kuki utakumva ko bashaka kugaragaza ko ariko nubwo atari ibintu byiza ibyo bintu byo gutizanya muri sosiyete bihari? Urakoze cyane. Nubwo ntayikunda yewe, ntabwo nashyigikira ko bayamagana, ahubwo buriya dufite industry iteye imbere, umuntu yahita yimba indirimbo ivuga ngo ntabwo turi ibikoresho, akajya nka Marina agahita akadushyirira ati ntabwo badutizanya, bagasubiririkanya. Niko byakwiye kuba bigenda, ariko bitagiyemo amategeko cyane. Icyo navuga ni uko art, ubuhanzi, kereka nanone sindekuye cyane, ntabwo umuntu yavuga ngo tubice tubamare ngo abiririmbe ngo noneho ngo twumve ngo ni ubuhanzi. Ibintu byose bifite uwo bibabaza, bifite uwo bigirira nabi, byakwiye byo kwamaganwa. Ariko igihe none ntibibe personal cyane, bijye ku nyungu rusange nyine, kuko niba kakubabaza imbaga igakunda. Oya, ariko ari cya kindi kibasira abantu runaka, cyo niyo yaba atari wowe byibasira, ibyo ntibyemewe. Akantu urashaka kukubaza kugira ngo tugere kiriya, wavuze ko izo ndirimbo zirimo romance n'iki urumva hari ikintu kiri hano hanze. Koko nka Mico wamubwira ko romance iri mu ndirimbo yariye, arakubwira ati papa wanjye yampaye igare ngo njye ndiryaho umunyenga, nawe niba uzi kunyonga ndaguhaho maze nawe utware. Mbese ubwo romance irimo? Naramwumvise ibiganiro bye, nkora poetry. Umusizi? Yego, ndi umusizi. Nabo bashyiraho kazi umusizi? Ntabwo mbizi, ndumva umusizi ari umusizi. Niba icyo ijambo wakoresheje, hari igare rya Mico, hari farashi ya Davis D. Dede banza ari indirimbo yari Davis D. Hari ifarashi. Umuntu arabyumva akabimenya, kubera ko niba urwo ruri muri murakoresha, kuko si we wenyine ukoresheje igare, nibaza ko no mu Banyamerika hari abakoresheje iryo gare, abantu bakabyumva nk'uko yabisobanuye. Hari umwana wanjye ukunda gutwara igare, mutoya afite imyaka 9. Iyo aritwaye nawe yandirimba arayiririmba, papa wanjye yampaye igare irihinyuze, kuko ni se wari muguriye, ariko waravuga rya gare nyine. Ubuze ko cyumva irindi rya Mico? Impamvu ndyumva ni uko urwo rurimi si Mico waruhimbye, ntabwo ari Mico wahimbye ko igare. None umwana we kukiyumva iryo se yamuguriye risanzwe anyonga mu muhanda? Niko kazi keza Mico. Ahubwo ngira ngo ni experience abantu batandukanye hituma buri muntu yumva ibitandukanye. Niko akazi keza Mico yakoze, niko yaririmbye igare buri wese akumva irye. Ubwo nitwanavuga ko abumva igare ritari rizima bafite ikibazo. Oya, nta kibazo bafite, kuko nyine aribo bashaka kubizanamo ibibazo. Reka mbivuge gutyo. Icyambere ni ukubanza kuvuga ko bitari n'ikibazo, iyo twakirangije ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari ikibazo. Ibyo yaririmbamo byose muri iriya gare nta kibazo. Igare nuryumva uko waryumva ko ari iryo gare nyine avuga ngo baryoze, sinzi n'impamvu baryanduje by the way. Bararyoza kubera oya, iryo koga ngira ngo rizaza ejo bundi ry'umunamba hari. Arabivuga ngo urasiga unyogereje igare, arabivuga mu ndirimbo. Nyogereza igare aho siyo warigendesheje wa mugani ntiryandura. Warijanditse ko
ushobora kuri sinzi ko umukungugu utagituma amavuta n'uruvire bigenda neza. ukunda indirimbo za Cecile Kayirebwa araziririmba abantu bakambwira bati washatse kuvuga iki. Hari na Masamba abantu bakabyumva uko biri. Iyo uri umuhanzi ushobora gutera ifuti reka mbiririmbe ariko abantu baze gukuramo ubu butumwa, ariko uje no kuvuga uti bashobora kumva ibi cyangwa bakumva biriya cyangwa bakumva biriya. Igihe cyose buri wese akoresheje cya gihangano wakoze akagikoresha kikamunyura, ryaba ari igare tuzi, ryaba ari irindi gare, ni igare. Reka dusoze. Wambwiye uti mfite umwana wanjye w'umukobwa, ubwo ibyo bintu bijyanye n'ibyo twavuze muri izo ndirimbo biri mu gitabo n'iki ntugire ngo ni ibintu nkuye kuri ko kanyuma gusa. Araza arakubwira ati burya rero mama ati ndagukunda ariko ntabwo mashaka kukubeshya, ati hariya hirya hari umuhungu ufite igare rwose maze iminsi ndi nyonga nkumva rirampa umunyenga byaranshimishije ariko nanze kubiguhisha, wamukorera icyo umukobwa wawe? Akari muroro urakazi urajya ngo nkubwira akari muroro ntabwo ndi ukabwira ariko kambwireho kabyara oya ntabwo ndi kuko nako kuzukuruza kubyara ko iyo uri umubyeyi hari n'ubwo umwana wawe ashobora kuza, noneho tureke n'ibyo ngibyo navuze ko ubundi nubwo nagira umwana inama y'uko akwiye kwirinda akazagenera ako gaseke nyirako uwo yumva bazabana akaramata, ariko umwana wawe yagusanze niyo yaba yakoze ikintu kibi. Hari indirimbo ya Cyprien Rugamba yita igipimo cy'urukundo, banza utayizi? Yizi igipimo cy'urukundo. Rugamba Cyprien, urayizi iyo ndirimbo? Uzavuga ko uwo muntu yishe umuntu, yamuga ati genda ubwire uri ukunda ko wishe umuntu wumve icyo akubwira. Umwana wanjye bwo kwica byo turabizi ko ari bibi, turabyemeranya. Ese umwana wanjye aje akambwira ngo yishe umuntu, byo nabikora hiki? Niba umwana wanjye ambwiye ngo yishe umuntu, namuhobera nkamubwira ngo shira impumu noneho nkamwumva, nkaba namuganiriza nkamubwira ariko amategeko avuga ibi, ushobora kuzahanwa, ariko bizakubaho byose ndi mama wawe, nzaba ndi kumwe nawe, sinzagutererana. Wakoze ikosa, wakoze icyaha kikabije, sacrilege, kwica umuntu ni ishyano rikomeye, ariko njyewe waba mwiza waba mubi ndi mama wawe. Niba nshobora kwakira umwana wanjye yakoze ibyo, ubwo ntabwo ubonye igisubizo kuri icyo kindi wari wibajije? ntabwo ndakibona, kuko aho ngaho ho yakoze ikintu bamwe bita kibi, none wowe wita ko ntacyo gitwaye. Urumva igisubizo? Navuze ko atari byiza, ko atari na kibi. Navuze ko atari byiza kubikora n'abantu abari bo bose. Ni ukuvuga ngo abaye akiri mutoya atenda gushaka, kuko yenda ko you never know, n'ubundi umuntu arakura agashaka bihera aho ngaho. Hari ukubwira ati rwose twamenye dufite 14. Yego, ariko burya iyo mwamenyanye mufite 14, abenshi bikunda biba byaragiye bizamuka. Uvuga ngo ku myaka 14 wenda se muraherekezanya iyo bagutumye hanaha, cyangwa se murandikirana kera twari utubaruwa, mugeze kuri 20 cyangwa 18 murangije segonderi, mutangiye guhana za coup de bec, gusomana ku munwa, mukazagera wenda mu myaka y'imbere yo gushakana aribwo mwagera kuri ayo magare. Muri make urashaka ko abana bavuka ubu basubira kuri 2G na 3G kandi 5G bagiye kwironja? Oya ntabwo icyo cyumvikane n'abarimo baradukurikira, kuko mwabigenje kera, ntabwo ariko ubu ngubu ariko barimo baradukurikira, n'abariho baradukurikira birangiza. Nanjye nabaye mutoya kandi n'ubu sindasaza, birangiza kuba, kuko umuntu wese n'uruhinja noneho ko umuntu agenda akura, hari ikintu bita intimacy. Umuntu wese ashaka ubwiherero butari bwo muri toilette, akagira ahantu nk'ubu ntangiye kukwegera cyane
kandi tutaziranye cyane ushobora kuvuga utari ko se happy uriya mugore yabaye ya back off mwiriwe ariko uranshaka yigi kuko uri muranyegera. Ibyo rero bituma iyo wemereye umuntu kwinjira hahandi hawe hafunze, iyo aguhemukiye uravunika, hari ikintu agutwara. So uwagira amahirwe yabitinza kugira ngo atazahemukirwa na Karaveri na Matiyasi na Matayo n'iki, none akazajya gushakana nande na Pierre yaragiye akomereka. Icyo nagiraho inama umwana mutoya wese nuko biba byiza kujya. Hariho n'ibindi noneho usanga muri societe, ntabwo ariyo mu Rwanda gusa, hari n'ibiterwa n'agasuzuguro abantu bagirira abakobwa n'abagore muri rusange, kubera ko niba unkunda ntabwo igituma unkunda cyangwa umpa agaciro ari ukubera ko nakwiyeretse. Ntabwo ariyo mpamvu. niba atari ibanga se wowe na Vivence mwamenyanye ufite ingahe? Twahuriye muri universite, twariganye, turi schoolmates. Twariganye ntibisanzwe kubona rwose umuntu wiganye n'undi bagakundana bakanabana. Bavuga ati umukobwa mwiga mu ishuri rimwe abatekereza nk'umuntu warangije nko mu myaka nk'ingahe? Hari kuna abantu babiri, ntago ariko simbizi, ubwo no kuvuga yuko ubona abantu mwigana ari abana rwose. Ubwo no kuvuga ko nashatse nawe nyine yarafite ubuhanga burenze, yarafite ubwenge buri hejuru. Ko hariho nani, hari inshuti ifite zashatse abo ziruta, we ntabwo muruta ariko bashatse abo baruta. Bivuga yuko hari ubwo n'umuhungu ashobora kuba ari advanced, ariko ubundi biterwa na bya bindi by'uko umwana w'umukobwa abatekereza yuko agomba kubona mituyu, agomba kumugurira amavuta, agomba kugira gute. Niho akana ko muri segonderi kavuga ati ngewe atari Peter ntibyakunda, ariko umwana w'umukobwa azi yuko uwo muntu mushaka ari goshije nta mituyu utanga, reka nta kikuba byaranze mbega umuntu waba uri goshije. Ariko rero ari umuntu umwana w'umukobwa uzi agaciro ke, ntabwo yananirwa gukundana n'uwo bangana, kuko mungana muba mufite byinshi muhurijeho. Hanyuma tumaze imyaka 15 kandi nabonye nta kiza nkabyo. Muba muziranye, bazi cyane cyane ko tutakundanye tukimenyana, twanje turigana kuko ibyo wanga ibyo ukunda umuntu ababizi nawe ubizi, ndetse no mu rugo birafasha cyane kubera ko mugiye inama, mushobora no kuba munatandukanye mu mico, ariko muba musa nkaho niba ari uburinganire, niba ari ubwuzuzanye, muba mubufite. Nagiye mfite inshuti zagiye zishaka abantu bakuru, ugasanga nk'ibyemezo bimwe ubundi abantu bashakanye bafatira hamwe, tugiye kugura inzu, tugiye kwimukira aha, tugiye kugira gute, ugasanga umukuru kesho bari umugabo ntabwo turubizi ya nzu nayigurishije, hari yindi nujuje hariya tugende. Ibyo rero iyo mwubakanye ubuzima hamwe ntabwo bibaho. Ndumva ari byiza cyane ubwo babyumvishe. Ubundi twebwe ubusanzwe iyo tubajije abahanzi tuti indirimbo urayitura nde, akenshi biba bishatse kuvuga nyine nk'umuntu bafitanye iyo story cyangwa wabwiye ayo magambo. Ko nabonye Vincent rero wamutuye iki gitabo, Vivence nako wamutuye iki gitabo, nizere ko mwebwe amateka yanyu atari aya ngaya. Oya, ntabwo ari aya, ntaho bihuriye. Ntabwo ngewe ndi Karabo, nawe ntabwo ari Shema, ngewe wenda n'igifite ibyo nkuriyeho na Karabo ko twaranganaga, ndo kuri 40, Karabo no mu Biryogo, ariko ngewe mama wanjye twari turi kumwe, napfuye muri 2011, ariko twararukukanye turagumana. Njye nari mfite inama za mama, nta rundi rugo nagiye kubamo kereka nshatse. Vivence nawe ntahuriye na Shema, ariko
turi bamwe muri urwo rubyiruko, ndavuga urubyiruko muri rusange rw'abanyarwanda nyuma ya jenoside. Hari we sindi buvuga ibye, ariko njyewe mfite za stories, ntabwo nabizi ku gitabo si icyanjye ni cyakarabo, ariko nanjye nabyandikaga numva ari isinzi natwe twakuze, aho umuntu twari tuvuga iby'amazina, umuntu aba yakubwira ati iryo zina ryawe se, cyangwa umuntu akubwira ati rwose kubera iki usa gutya, cyangwa se papa wanjye yishwe nawe muri jenoside. Ugasanga rero hari ibyo bibazo byagiye bibaho, noneho bikabaho no ku bakunzi. nawe no kuvuga ngo inkuru z'abakunzi reka tuzabiganira ubutaha. Ndumva ari ikiganiro kirekire tutagisoza. Ubutaha ninongera guhura n'umwagarwa rwose azambwira ati burya rero nanjye ibintu byo kumbaza Happy abakunzi babitinzeho cyane, bakanambaza n'ukuntu meze gutya n'ibindi. Iki ngiki mugende mugishake, kiraboneka muri Karitasi, kiraboneka kuri Amazon, n'ahandi henshi kizagenda kihagera. Ubwo sinzi niba ufite imbuga nkoranyambaga. Bagiye kuri website yanjye happyumwagarwa.com, hasi bashobora kubona ahantu bakirika bakajya ku mbuga nkoranyambaga. Kuri Instagram ndiho @umwagarwa, kuri Twitter ni @happyumwagarwa, kuri Facebook nayo ni @happyumwagarwa cyangwa se @happyumwagarwa. babona page yanjye ya YouTube mfite channels 3 zose. Ibintu wabyize neza. Niba narabyize neza, ariko kubera ko hari ibiganiro nkora nakubwiye byandikira hazaza right to the future, naravuze nti hari abantu bakunda poems, bakunda imivugo n'ibisigo, cyangwa se bakunda inkuru ariko ndashaka kuzabyandika. Ndavuga ngo ubwo cano imwe nkunda gushyira ibyo biganiro simbivange byose. Nkora rero ni ya poetry, imivugo, yitwa Poems of A Happy Umwagarwa, iriho imivugo yangera muri 10 n'ingahe, harimo n'indirimbo. Urunaririmba? Ntabwo navuga ko ndumuririmbyi, ibyo ntabwo mbyandika. Hari izo ndirimba ntahimbye, ariko hari imwe nashyizeho nahimbye muri kwa karindwi gushize. Noneho mfite na channel ya Stories of Rwanda by A Happy Umwagarwa. Nabitandukanyije kugira ngo buri wese ajye kureba icyo akunze. Wakoze cyane. Mwakoze cyane, niwe wakoze n'igihe ukwiye gushimira. Na cameraman namushimiye. Gahe nguko rero mwakoze kubana natwe, ubwo mukomeze mukurikira ibiganiro bya Isibo TV The Choice Live. Ubundi mujye muduhana ibitekerezo by'inkuru mushaka tubagezaho, nawe ifite wayidusangiza no kutwandikira nyine ku mbuga nkoranyambaga zacu The Choice akarongo ko hasi live. Ubundi tugakomeza kubana. Njye nitwa Phil Peter, Imana ikomeze ibarinde.